Yes, nanone nongeye mbahaye ikaze nanone kuri kamera za Kigali 500 TV murabimenyereye ndi intore y'intoranwe buryo ku ruhembe rw'umuheto abanyita banyita Hassan. Nabwo ndi ngenyine ndi kumwe na Niyopi wa Gwani. Miyopi bimeze bite bimeze bite? Niyopi apana miyopi. ni niyopi. Wow, niyopi. Yeah. Niyopi rero reka tubanze tubwire abakunzi bacu ko nta kindi tugiye kubagezaho uretse agashya kari kubera muri Rwamagana. Utige bimeze bite rero? Ibintu ni mwoto. Ibintu ni uburyohe ngira ngo abakunzi bacu bahoze babireba cyangwa se bamwe mu batuye hano muri aka karere batembereye. Babibonye batembereye bareba hano urabona ni kuri polisi cyangwa se ku kibuga cya polisi ahabereye expo cyangwa se murikagurisha bikorwa mu ntara y'Iburasirazuba. Kuvuga ngo rero muri kagurishwa ry'intara y'Iburasirazuba cyangwa se murikabikorwa riri kubera mu karere ka Rwamagana ku rwego rw'intara y'Iburasirazuba, twatembereyemo kugira ngo tubereke bimwe muri kubihabera cyangwa se icyo bahazanye kuri uyu munsi. Ye ariko agashya karimo ebana sinakubwira, reka nkutangire nkutembereze nkubwire ibyo ari kuhabera uko bime. Niki wabonye mwiri ya expo? Nabonyemo ibintu bidasanzwe. Ni ibintu bidasanzwe kubera ko ugereranyije no mu gihe cyashize ukagereranya n'ubu, nabwo ibintu birimo bihuye habe na gato. Kubera ko ubushize nta bintu by'ubugeni cyane byakunze kwiganzamo cyangwa se kwibandamo, ariko ubu ngira ngo wagiye ubona hamwe ahantu hari ibishushanyo cyangwa se amashusho runaka abantu bagiye bikorera, ubona inyamaswa abantu bakoze cyangwa se nk'intebe izi tuzi nk'amadiva ariko zikoze mu bindi bikoresho. Ako kantu rero uvuzeho kuvuga ku bintu bagiye bazana, hari ahitwa ngo ni mu karere ka Ngoma niba ntibeshye, niho hantu ninjiye mbona ko harimo udushya dutandukanye. Urabona ko bafashe ibiti bishaje bya bindi byo hasi baragenda barabirema neza bayikoramo amashusho, uretse n'amashusho bakozemo n'ikintu bita isaha, ngira ngo mu bantu bari kudukurikirana muraza kubibona neza, bakozemo amasaha. Hanyuma rero tugaruka rero muri ako karere n'ubundi harimo urubyiruko rwagiye rwiyegeranya neza rufata ibintu byitwa amapine ashaje ava ku modoka yaba ya moto biyabyaza umusaruro. Ni iki wabonye bakozemo? Ngira ngo nta nubwo ari isaha gusa wabonye ko muri ziriya mbaho zabo cyangwa se muri biriya biti bagiye bakoramo intebe za kijyambere zimeze neza, bagenda bakoramo ameza n'utuntu dutandukanye wakwifashisha mu guterekaho ibintu nko guterekaho amamikorofone n'ibindi. Ukagaruka wagira kuri biriya bikorwa byabo bikoze mu mapine, amapine y'imodoka hari ahantu umuntu aragenda agafata ipine ry'imodoka akabona ko ryashaje nta kamaro ariko akaribyaza akamaro cyangwa se akaribyazamo igikorwa cyiza. Urabona ko hano hari ibikorwa bigiye bitandukanye nk'intebe nziza zikozwe muri aya mapine yari yarajugunywe yarashaje, ameza n'ibindi bikoresho. Ngira ngo n'iriya nyamaswa muri kubona niba n'imparage baratubwira, ngira ngo murabona ko nayo nubwo utamenye ibyari byariko ikozwe mu mapine ashaje y'imodoka. Rero ni nako rero tukomeza kubatemberera muri expo tubabwira bimwe na bimwe byahaje cyangwa se mu bantu bitabiriye expo. Hari aho tutagiye dufata amashusho ariko ubona ko nabo bitabiriye kandi bafite ibintu byiza. Reka duhere nko kuri Winners Bar. Winners Bar ubona ko ifite igice kinini muri expo ariko ubona ko yateguye neza, ariko twanze gufata amashusho bitewe nuko henshi twasanze harimo abakiriya. Urumva ko nago twari kujya kubangamira abakiriya dufata amashusho, ariko ubona ko ari Winners yateguye neza kubagezaho. Twigire no mu byokezo tukinjiramo ahantu hose harateguwe ndetse n'ahantu ari kubera akabyiniro muri Winners. Ngira ngo abantu bari gutaha expo ahantu bari kujya kwinegura cyangwa se kujya gukorera after party ni muri Winners Bar. Ahandi niyo pi ahandi ni nawe giye mbona ahandi hantu hatandukanye cyane nko kuri Nyirangarama. Nubwo ubabwiye neza ko atari kose twagiye dufata amashusho, twageze kuri Nyirangarama urabona ko bateguye bafite ibintu bitandukanye, bafite ibyo kurya, bafite icyokezo nk'uko wabibabwiye nko muri Winners, bafite amavuta agiye atandukanye ndetse bafite n'izindi product. Iyi ni hoteli. Iyi ni hoteli ntende rero yo yagira kumanukira ikuzanira gashya muri iyi expo. A1 buri wese arahagera kumva ntiyahava. Niki wabonye? Reka tubereke. Ngira ngo abari gukurikira Kigali 500 muri kubona aya mashusho.
kira kintu ngo ni igiti kira iki giti rero noneho akarusho kacyo cyo muri ntende barakigurisha ariko bakaguhaho n'ikintu cyo kurya kiri ku ruhande gikurikije iki giti yaba salade yaba gafiriti biterwa n'icyo ushaka si nibyo gusa kandi urabona ko bazanye inkoko nini abana bona kandi ku biciro biri hasi none wagera ku isamake bafiteyo ukibaza isamake iba hano mu Rwanda cyangwa n'ahandi nanze kubyitaho cyane ariko ikintu ubona hano muri Ntende Hotel ubona ko iteguye neza mu bintu byayo nubwo abantu bose bakiri kwitegura cyangwa ubona bakiza n'ibindi bintu byinshi cyane ariko mu byo bamaze kuzana wabonye ko ari ibintu bose ntabwo bari kumenya igiti ariko bashobora kugira ngo ni inkoni ariko igiti ni igiti ariko kiriho iki kiriho inyama yayo abantu nkunda inyama ariko iriya nyama uko nayibonye Niriya nyama ko nayibonye ikwiye umushenyera mbere yuko rero twereka abantu uko byari byifashe noneho muri expo nyirizina kugira ngo badukurikire ahandi hantu twageze na hantu muri Mount Meru Mount Meru ni nikorera ngo muri Kayonza yazanye ikintu bita amavuta y'ubwoko bwose niyo pi wabibonye gute nabo no butamu bafite amavuta ngo ni zahabu ngiye bamaze kuvuga ngo zahabu ngira ngo ni zahabu nibaza ukuntu batanye kuzana kugusha zahabu muri expo navuze ngo namabuye ya zahabu bazanye cyangwa iki ndavuga ni ibi bintu zahabu ni biba ngombwa rero ko harimo umukobwa mwiza rero uzino no kubisobanura neza akakubwira uko bimeze ubwoko bw'amavuta bafite mbega amavuta aya mavuta rero nayo aha ni muri meru rero banyarukira abantu naho baze kujya kureba bareba aya mavuta ndetse bafite n'isabune nziza nini cyane ipima ikiro isabune nini cyane bazanyemo ariko n'amajerekani y'amavuta arahari hari inga yitwa Karanga nashatse kumwongorera ngo mubwire ngo uzabyite bishyushye bishye cyangwa se biryoshye ariko mpita numva ko n'ubundi Karanga byose bijyanywe n'ibikorwa bikorerwa mu gikoni niyo pi hari none bya byokezo by'inyuma burako nabo bazanye bashyiraho brushette kandi mu bigaragara byo batubwiye neza ko barimo barakora neza bari gucuruza bari no kwakira abantu aho naho twahageze hose twahasuye mu bafite ibikorwa hano muri expo ndetse si nibyo gusa twageze no kubyicungo by'abana cyangwa se byicundebo ubona ko twahageze neza naho amashusho muraza kuyabona twahageze kubyicundo by'abana bari kujyamo ubu ufite umwana wawe mujyane yo yicundebe cyangwa se no kwicunda rero reka nkubwire hari umugabo noneho nabonye wazanye ngo icyo biturwagwa urwagwa noneho ubona ko abantu bari buze twanze gufata agace karimo abantu ariko nicyo kintu bitabiriye ahangaha bari kunywa urwagwa urwedese amiyo pe reka rero tureka abakunzi ba Kigali 500 TV babikurikirane noneho uko twatangiye n'uko bimeze ndetse barebe ubwitabire bw'abantu ndetse naho twagiye tunyura hose reka tureke bakomeze badukurikirane none ngiye mbahaye ikaze nanone kuri kamera za Kigali 500 TV murabimenyereye ndi intore y'intoranwa iburyo ku ruhembe rw'umuheto abanyita Hassan nyawe ngira ngo murabimenyereye uyu munsi rero ndi mu karere ka Rwamagana by'umwihariko naje ku kibuga cya polisi na hari kubera imurikagurishwa ni kufatanye na PSF mu ntara y'Iburasirazuba iri mu kagurishwa rikaba riri kubera hano mu karere ka Rwamagana ni ku kibuga cya polisi ngiye kwinjiramo imbere muri expo aho iri kubera hanyuma turebe abafatanyabikorwa baje kwitabira expo ese bimeze bite hari icyo bari kumurika ni iki bazanye muri expo mugiye kubana nanjye kugira ngo mukurikirane gahunda zose ngiye gusura stande zose zirimo kugira ngo tumenye igihari muri expo ni uyu munsi rero mpageze kugira ngo nanjye mbane namwe kugira ngo muze kubikurikirana kuri kamera za Kigali 500 TV ariko mbere y'ibyo byose rero tujye kureba amwe mu bari kwakira amafaranga cyangwa se mu bari kugurisha amatike batubwire uko bimeze ahangaha ese abakiriya bari kwinjira nta bari kuboneka tujye kureba uko bimeze bana nanjye rero ntucikwe ranga wiriwe neza Nero neza. Kwatangiye gukora sasa nibwo mwatangiye kwa kugurisha amatike ugereranyije kuva sasa kugera none ahangaha umaze gucuza nk'amatike yangahe nk'amatike nka 70 ubu tike imwe iri kugura amafaranga angahe amafaranga 300
urabona bari kugenda abantu basimburana bazu kabagusha nta kibazo nta kibazo kirimo nta kibazo kirimo yego twizere ko muri bucuruze amatike menshi kandi abantu bari komeza kuboneka kwa amasaha agenda yicoma birakunda okay reka tugushimira urakoze cyane urakoze na ayo rero mwamwumvishe rero numwe mu bari kugurisha amatike hano ahangaha mbere yuko injira abanza kugura itike ubona ko ari uburyo bwiza bahisemo kandi batunganyije bwo kugira ngo abagura amatike n'abayagurisha babe harimo distance kugira ngo babashe kuba bafite na sécurité yabo bicayemo imbere urayigura ukinjira hanyuma aho hinjira naho ngira ngo haratunganyije neza kandi yameze neza ikijyanye n'umutekano ahangaha rero nabyo bihagaze neza ndeka rero mbane nanjye namwe dukurikirane twinjiramo imbere dusure stande zose turebe uko bimeze nimuze gucikwa urumva na salade ari yo shaka hanyuma se ipfinangaye ifine mu 15 tukayiguhana ni filete salade cumbare cyangwa se agasalade na mayoneze ni filete ibyo biza kuri inyama nta kindi ibyo byose mvuze muri expo urishyura 5000 hanyuma kukenye ni rasamake ikijyanye ni isamake rero ni amafaranga 15,000 tukayiguhana ni filete salade turutse mwirewe neza mwirewe neza turusanga no muri stande ufite amavuta mwaje muturutse twaje turutse mu karere ka Kayonza ku ruganda rwa Mount Meruso iko turabona mufite amavuta y'ubwoko butandukanye aya mavuta yose ni uruganda yakora yes uruganda yose akorerwa i Kayonza ni made in Rwanda arahe tubona mu ducupa dutoya ndetse nayo tubona mu tujerekani wadusobanurira uko itandukaniro ry'aya mavuta yes amavuta dufite amavuta yitwa zahabu dufite amavuta yitwa zahabu aya mavuta akaba ari mu bigero bitandukanye tukaba dufitemo litiro 3 litiro 5 litiro 1 n'igice cya litiro kandi tukaba dufitemo n'ubujerekani na litiro 10 ndetse na litiro 20 hanyuma iyi litiro 3 ziri kugura angahe angahe izi litiro 3 zirimo ziragura ibiciro nk'uko mubibona biri hano aha ni ku mukiriya cyangwa ni ku muranguzi hano iki ni igiciro cyo ku madepo yacu ya Mount Meru hanyuma ariya aya mu ducupa yose akurwa kimwe n'ayangaya ni hamwe ayangaya urabona nayo ni zahabu ayangaya ni zahabu ubwo yose ni kimwe n'aya tukaba twarazanye ku isoko amavuta ya sunflower aya ni amavuta akorwa mu gihwagari nayo akorwa akorerwa i Kayonza ako gacupa nk'uko kari kugura ngaya nabwo si igiciro cya kugura hanyuma mwageze hano muri expo ryari aho muhagereye hari ibyo muramara kumwagurishaho yes muri expo twahageze ejo nibwo ariko yatangiye ejo twaracuruje n'uyu munsi twacuruje kandi stande yacu turi kugurisha neza kuko dutanga n'inyemezabwishyu icyo uguze icyo ari cyo cyose ndetse n'igice cya litiro iri kantite yose yose umukiriya atwaye tubasha kumuha inyemezabwishyu icyo yatwara cya cyo cyose yego twizere ko ibintu bimeze neza noneho murakomeza ibintu bimeze neza abakiriya bose tubabwire ko rwose barisanga kuri Mount Meru stand ibintu byose birahari nta kibazo nyuma ya expo umuntu abasanga nyuma ya expo umuntu bashobora kuza kurangura ku ruganda i Kayonza cyangwa ku madepo yacu agiye ari mu turere tugiye dutandukanye yes hose hose no mu mabutike yose usangamo ibicuruzwa byacu no mu mabutike yose amavuta yanyu yarahageze arahari kandi arakunze uretse aya mavuta yo guteka ni iki kindi mufite nka Mount Meru uretse amavuta yo guteka dufite amasabune meza cyane dufite amasabune ya Meru Star amasabune arimo mu ibara ry'ubururu n'umweru meza cyane abaturage bakunze cyane natwe kandi dukomeza kongera kantite yayo ugereranyije n'aya masabune ari ku isoko Meru Star irakunzwe buri muntu wese arayizi tubashimire abakoze cyane kandi amahirwe masa muhahe muronke muri expo turabona ibintu by'ibyatsi wazanye wadusobanurira iki waje kumurika ese niyo mpamvu wazanye ibyatsi hano muri expo
murakoze cyane amazina nitwa nzabona nyire Manuel nkaba ndo muhinzi mworozi wabigize umwuga ukorera mu karere ka Ngoma mu murenge wa Mugesera mu mudugudu y'Inunga by'umwihariko muri gahunda ya leta yo kororera mu biraro nabonye ko ari byiza no guhinga ubwatsi bwongera umukamo kugira ngo inka zigire ubuzima bwiza ziduhe n'umusaruro w'amata twifuza akaba ari nayo mpamvu ndahambyereka abanyarwanda muri kabikorwa ry'intara y'Iburasirazuba kugira ngo abagize intara y'Iburasirazuba bamenye ko hari ibikorerwa iwabo mu ntara y'Iburasirazuba Ngoma cyane Kirehe Kayonza na Bugesera batwegereye mu duce dushyuha ariko amoko y'ubwatsi dufite atandukanye akaba aberanye n'ubwo n'icyo kirere ugiye kutwerekana n'ubwatsi wazanye turabona harimo bwumye turabona harimo n'ububisi ugiye kudusobanurira impamvu ari ubwumye n'ububisi Na urakoze cyane kumbaza icyo kibazo buri muntu wese aracyibaza ariko aya moko atandukanye y'ubwatsi nkuko narikubwiye bitandukanye harimo ibinyamisogwe n'ibinyampeke ibinyampeke bikaba ari ibitera imbaraga ibinyamisogwe bikaba ama vitamine y'ibyubaka umubiri n'ibirinda indwara iyo bikomatanyije mu igaburo ry'itungo niho ubugabuye indyo yuzuye kuko inka ntabwo irya urubingo gusa cyangwa resena cyangwa kariyandere ahubwo irya ibinyamisogwe n'ibinyampeke ni ukuvuga imibi ibiri y'urubingo ukongeramo umwe wa desimodiyumu ukakata ntagaruka gutura cya kiganda ahubwo urakataka tuduce duto ukavanga ugashyira muri mandwari noneho inka yabirya ikaba igize ifunguro ikaguha icyo wifuza hanyuma biriya bijyanye n'ibishogoshogo niba ari ibishogoshogo ibishogoshogo iyo twahinze twagabuye neza nkuko ubibona tuyifunga muri aya maforomo iyi ni kororisi n'ibishogoshogo ariko icyo bifasha bigize ni urusobe rw'ibinyampeke ku bwatsi bwumishije turabihunika rero iyo tumaze gusarura ibigori ibishyimbo byacu tukabihunika noneho tukazabigabura mu gihe cy'izuba nko muri iki gihe kuko mubibona muri iki cyane bityo inka zacu zigahorana bwa buzima bwiza kandi zigaduha n'umukamo ku buryo bushimishije hanyuma ibi tubona mu mufuka byo ibi mubona mu mufuka iyi ni mukuna iyi ni desimodiyumu iyi ni kiritoriya iyi ni kariyandire iyi ni kororisi gayana ayo ni amoko y'ibinyampeke n'ibinyamisogwe kuko arabibabwiye ibirinda indwara n'ibyubaka umubiri n'ibitera imbaraga ibi bihurira hehe n'ubu bwatsi watweretse buriya bwatsi turabuhinga tukagabura inka twororeye mu biraro igihe kikagera noneho tugafata umwanzuro kuko tudashoboye kugabura tubuhunika kugira ngo ubwatsi buhoreho noneho mu gihe cy'izuba tuzabugabure noneho iyo hari ubwo tutabuhunika iyi mirama tukayisarura nk'imbuto kugira tuzabone izindi mbuto zo guhinga igihe buriya bwagundutse cyangwa bwashaje no mu yindi sezo tugakomeza duhinga twifitiye imirama nta kidasanzwe iwacu ubwatsi buva muri iyi mirama tugahinga hariya mu murima tugatuburamo imbuto tuzahinga kandi nanone tukanahunika nubwo kangahe utabiriye expo iyi expo y'intara ni ubwa kabiri ni ku nshuro yanjye ya kabiri ingarutse muri expo umunsi wa mbere witabira expo hari icyo byatanze kirahari cyane kuko inshuro ya mbere nkigera muri expo byagize umusaruro kuko nabonye communication mfasha abahinzi borozi kubegera kuri tekinike kubagezaho imbuto nziza y'ubwatsi kuko by'umwihariko ubu nagize abakiriyanteri ku buryo ndiho nsanga aborozi kandi nkanabatubura kandi kaboneka hafi ku giciro gike utasanga ahandi ugereranije reka tugushimire urakoze cyane kandi amahirwe masa abantu bazarushaho kwiyongera ugenda ubereka buri kimwe cyose murakoze cyane nyakubahwa munyamakuru wa radio Kigali 500 TV murakoze expo ni expo iri kubera hano mu ntara zose by'umwihariko mu karere ka Rwamagana isabune ni mwe muyikorera yego muyikora mu kihe tuyikora mu bintu byinshi tuyikora muri kwitira isoko tuyikora muri wota umunyu isabune uretse kuba wayikoropesha iki kindi wayikoresha wayimeshesha ibizinga byose bigashiramo no kuyoga wayoga urayimesesha urayifurisha hanagura n'ibyo ukora ni wowe uyikorera cyangwa mukora nka kampani ukora kuri koperative ihuriye he n'ariya masabune twabonye aya masabune nayo ni ayacu ariko uburyo bw'imikorere iratandukanye kuko iriya ni isabune dukora mu mavuta y'inka ivamo umuti haba harimo igikakarubamba haba harimo umushishiro mbega harimo n'ibimera yego iba urayoga ikagukuraho uburwayi
masabune twayasanze mu byiciro bibiri bitandukanye ariya harimo AS kigina ndetse akabamo na yumweru waza ukatsobanura kuri amasabune watubwira rero kuri amasabune iyo hasi ko itandukanye n'izindi mpamvu zitandukanye iyi sabune ikorwa mu mavuta y'inka haba harimo imiti myinshi niyo mpamvu aba yagize ibara ryihariye haba harimo imiti ivura ubuheri umuti uvura ibihushi umuti uvura ise byose bikubiyemo hano hanyuma iyi ngiyo ikora ibisanzwe iyi ngiyo ikorwa muri produit chimique mu bisanzwe iyi ngiyo umuti wayo munini w'ikiro kimwe ugura icya tanu ariko aba ari detaye ku muturage yari ukuranguza ihagarara icyabiri ufite n'amakarito yayo kwishyura turazifite ngizi izi karito ni izayo naho iyi ngiyo ikorwa mu mavuta y'inka iyo igura angahe iyi ngiyi umuti munini nawo ni icya tanu kuva wagera hano muri expo hari abantu bari batangira kukugurira baragura nta kibazo barimo baragura yego ugerageje maze kugurisha nk'imiti ngahe maze kugurisha nk'imiti nk'icyo reka tubishimire urakoze cyane mucuruze kandi muhaye murongo Pasteur. Turabona hari akamashini wazanye hano gakora ibisheke. Usanzwe ubikora ubusanzwe? Nge mbikora. Nawe witabiriye Expo hano mu karere ka Rwamagana. Urabona abakiriya bari kuboneka? Bakiriya baraboneka kuko ni umutobe bakunze cyane. Ni ukuvuga ngo aka gacupa urimo urakoramo ji kagura amafaranga angahe? Kagura amafaranga 500. 500 y'amanyarwanda? Byibuze aho ugeremo Expo itangiye hari ikintu urimo urabona abakiriya bari kuboneka? Abakiriya baraza kuboneka. Barimo baraboneka? Ugereranyije maze kugurisha nk'uducupa tungahe? Kugurisha nk'uducupa ijana. Ijana kuva aho winjiriye muri Expo angahe? Ubusanzwe ukorera ahagana hehe? Nkorera muri gare ya Rwamagana. Ubusanzwe ukorera muri gare ya Rwamagana? Ubu rero nawe witabiriye Expo nk'abandi bose? Nayitabiriye. Abakiriya bari kuboneka nta kibazo? Abakiriya ndabona mbafite. Ubundi mu buryo bwo mu yindi minsi isanzwe umuntu agukeneye gusanga muri gare ya Rwamagana niho hari ji y'igisheke ndimo na tangawizi urabyumva rero uyu ni umuturage wo mu karere ka Rwamagana nawe usanzwe akora ji y'ibisheke ndetse irimo indimu na tangawizi uyu munsi nawe yitabiriye Expo rero ubusanzwe akaba akorera muri gare ya Rwamagana ngira ngo ku bantu bakunda agasheke cyangwa se ji y'igisheke ngira ngo murayizi neza ko ni ji igabanya isukari mu mubiri isanzwe ubwo rero mubaye byiza nawe waza ukitabira muri Expo ukaza kunywamo iyi ji y'igisheke washaka gushyiramo tangawizi cyangwa indimu cyangwa se yazasuka muri Expo ukajya umusanga muri gare ya Rwamagana turagushimiye cyane ugira umunsi mwiza murakoze cyane namwe ndabashimiye aho turi muri stande y'akarere ka Ngoma ni stande winjiramo ugasangamo ibintu bigiye bitandukanye kandi ubona ko ari byiza ndetse ni bimwe mu bintu dukunda kugira hano iwacu mu Rwanda ushobora kwibaza uti babikora gute turi kujyanira nayo na bamwe rero mu baje kumurika bino bikorwa bagende batubwira ibi bikorwa byabo ndetse n'uko babikora wiriwe neza wiriwe amazina yawe amazina ya Tisenyi Kasiye nawe waje uturutse mu karere ka Ngoma yego ni mu karere ka Ngoma watubwira rero izi mbaho tubona ndetse tubona ko ari nk'ibishyitsi mubikoramutse mubikoramwe iki se bifasha iki ibi rero ni imitako dukora ndetse n'ibikoresho byo mu rusengero byo mu rugo imitako itandukanye nk'uko namwe muri kubibona rero ibi byose tubikora mu biti cyane cyane twibanda ku biti yego harimo n'ubundi bwoko bw'ibindi bintu ariko cyane cyane tukibanda ku biti nanone kandi ku biti tugashaka ibiti biri waste material bya bindi biba bigeze aho gucana bigeze aho kubora nibyo rero dufata tugahinduramo imitako tugakuramo n'ibikoresho mubona aha ngaha mwakoze ni bwoko ki akangaka rero mu kinyarwanda bakita agatute yego akangaka kifashishwa mu gihe uri gutanga introduction runaka cyangwa uri kuganira mu rusengero cyane cyane niho bigura gukoreshwa mu nama zitandukanye ni igiti nta kindi kintu na kimwe kiriho cyane ni made in Rwanda yuzuye yego hacyo tureba hari hakurya rero kimeze nk'isaha yego iriya ni isaha nayo ikoze mu giti iriya ni isaha ikoze mu giti ngo
iriya za ubona uhinduye n'inyuma ntushobora kubona aho isaha iherereye ni ukureba gutyo ukabona isaha irakora ariko twe twabikoze iyo uyishaka cyangwa ukeneye ubusobanuro bw'uburyo ikozemo ndabuguha ariko byose bikureme imbere muri kiriya giti birimo indani yego birimo indani habaho naho mushyira amabuye cyangwa yego hari ahantu ha upfundura ugashyiramo ibuye ukongera ugapfundikiye ibuye ryashaje utundi dushasha mufite hano n'utuhe mumaze gukora utundi dushashe rero harimo byinshi ariko reka duhere ngo kuri imeza iyi na meza iyi na meza nda nuko bashari kwestara bana kabwo tukiye abona imeza nateguyemo igiti iyi ni imeza Imeza uyu rero ni umwimerere w'igiti ntago ari ibintu tuba twaracukuyemo igiti iyo cyakuze kikimarayo kizamuka n'ibuye wenda ni ibintu bataza abantu benshi kizamuka n'amabuye aha rero naho genyarazamukanye n'amabuye genyashorogoturamo nyavanamo urumbona hahise aba nka vase mpita mifashisha mu buryo bwanjye gushyira mu rurabyo ururabyo mu kinyarwanda nk'umuntu uruzi rumeze nk'umuvumo ko bimeze ubu iki rero gifite ahantu gihuriye n'iki giti iki giti ubwoko bwacyo nicyo bita umuseno hanyuma ururabyo murukuraho kugira ngo murwifashishe ko ubona urugo ni urusanzwe rwo mu iduka na artificieri ariko bitewe ko gifite amababi nk'ayo nk'ayo ikivumu kandi iki giti nacyo kigira amababi ameze gutya ubundi abantu ba kera barakubwira ngo amababi yacyo bayogeshaga ibyombo kikoza amasahani iki rero nacyo niko kimeze ni ibiti bya kera hanyuma kuva mwaza kumurika ahangaha nibwo mukihagera cyane tuhageze mu kanya nibwo turimo turesitara nta kintu muratangira kugurisha cyangwa ngo abandi bahagere ntabwo turatangira kugurisha ariko abantu baragenda badusura umunsi ku wundi dufite icyizere ko tuzagurisha tubashimire kandi tubifuza amahirwe masa murakoze namwe Yes, aha rero naho bota inyama cyangwa se burusheti akunzwe kumenyerwa nko muri expo ko babikorera inyuma cyangwa se abona ko bafite n'ibirayi ndetse n'ibitoki bimeze bitse bimeze neza amazina yawe twande amazina yanjye banyita Irimaso Hassan Hassan nawe witabiriye expo murimo rusa inyama abakiriya bari kuboneka cyangwa ntabwo bari kuboneka ya abakiriya bari kuboneka nubwo nyine atari benshi cyane ariko nubwo wenda nyine bigitangira ariko uko ishusho iri kutwereka ibintu bimeze neza rwose iyi burusheti mufite hano iri kugura amafaranga angahe burusheti ahangaha iri kugura amafaranga 500 hanyuma kiriya gisatsi cy'ikirayi turi kubona cyo gihagaze amafaranga angahe gihagaze amafaranga 150 turabona mwazanyemo n'ibitoki igitoki kimwe kiri kugura amafaranga angahe igitoki kimwe gihagaze amafaranga 150 gihagaze amafaranga 150 murabona abakiriya bari kuboneka nta kibazo aho mwatangiriye abakiriya bari kuboneka bari kugenda baza gake gake nta kibazo kugeza kuri iyi saha byibuze mumaze kugusha nka burusheti zingahe iyi saha tumaze kugusha nka burusheti nka 60 bivuze ko mushobora kugera ku mugoroba cyangwa se umunsi wa uyu munsi ugasoza umufite nka burusheti 200 yego cyane rwose hari n'igihe zinashira nk'ubungubu nimugoroba twakoze ibintu birashira nta kintu twatwararanye ku bavuga ko baza kurya burusheti hano zihene ndetse bamwe na bamwe bagasanga mwabashyiriyemo inka ibyo bintu murabikora ni ukuvuga ngo uterwa n'ikibiriya ashaka cy'umukiriya ashaka aricyo tumuhereza iyo ushaka burusheti y'inka turayimwereka ashaka burusheti y'ihene nayo turayimwereka ubwo bivuze ngo ni uko baba batasobanukiye kugira ngo wenda babone burusheti z'inka kandi ari iz'ihene nyine hari ukuntu wenda biterwa n'umuntu ukwakiriye akakubwira ati hari burusheti y'inka kandi ashaka iy'ihene ugasanga yarya inka ugasanga mu nyuma yitwayemo umwikomo sitandi kandi wenda byatewe no kubona wenda umuntu wamwatatse yamusobanuriye nabi reka tubashimire cyane kandi tubifurize amahirwe masa mucuruze kandi muhaye muronke namwe murakoze cyane ibikoresho byacu ni ibintu wifashisha mu rugo muri salo saramanje hanze muri bariko ushaka gutera indabyo hanze gutaka muri hoteli cyangwa ahariho hose ushaka kuba ko haba heza ibikoresho byacu rero twifashisha amapine izi ntebe zikoze mu mapine yego aya ni amapine y'imodoka na moto yego niyo ibyo bikoze aya mapine mwifashisha ashaje oya dufata amapine ashaje kugira ngo tuyabyaze umusaruro areke kwangiriza ikirere n'umwanda muri rusange
tukayifashisha kugira ngo dukoremo ikintu cyiza intebe igaragara iyo ntebe ni imyanya y'abantu babiri iyi bari imyanya